Abantu batamfata da, ndi kunywa itabi da. Abandi ndabizi bigira ubuganga, byajya kubijyana n'iwabo bakaza muri ibyo bakamvunagura. Noneho iyi myenda ndi buyirangize ra, nsigaye ngira ubunyanda bwo gufura, ni ukuri kw'Imana. N'amazi agiye gushiramo, gusa ubu ndajya kuvoma ukuntu ari kure, iryo iriya uvayo izuba ryakwishe, ngengeye no Thierry, Ah, wiriwe. Ni sawa mana. Tujye gusenga nyine. Ntago njyewe ntabwo uzi ko insengero bazifunze. Barazifunze se ikanyinya ubu si basenga? Ariko ubu waterera kariya gasozi gamo. Ubu singiye ko nkatere. Cyajya ubyihorera, wowe uba ufite icyo uharanira. Ntabwo tujye gusenga, nawe tuzajye mu ijuru. Ubundi kubera iki papa akunda kumbangamira? Ubu mu kanya agiye kumbwira nze mate ibijumba, ambwira antume pfira ajye kuvoma, naragowe we. Turahangana. Ibyo yigize yirwa anesha umutwe. None arankubita najya mukubita ivide araba yizaniye. Sha ntabwo nzi buriya. None se ubu ngubu ko mbona ugiye kurangiza waje tukagenda? Wapi mani, njyewe hari ahantu ngiye kwinywera inzoga kari ubu wewe umunigazana nk'inoti ya Tugenda vena basi tujye kunywa inzoga. urazinywa Nose ubu ntitubare. hariya hari n'inyungu ndi buboneye, nta n'ijana wabona. Hariya se urabona umugisha. Ago we, igihe wasengeye se ko ntawe uranyereka? Ariko njye urabona ko biri kugenda biza. Biza se ubu ngubu warakize se basi? Ubu warakize? Gusa urabona hataraguze inkweto, urabona hataraguze Ubu zigura Jordan. angahe? Izi- Inkweto zitarenze inoti ya 2000. Ubu ntiwanagura nka Tukagenda papa nyamara. wenda ya veni. Waza tukagenda. Akare. Ese ubu kunywa inzoga wewe izi si izangahe, si iza 2000? Oya, izi ngizi nuko ari izo gukorana, mba mfite izindi ziri. Nanjye mfite izindi mu rugo. Sincongo se. Eh? Umunigandaga si. We cyomo. Karame papa, imeze bi? Ni sawa. Ase kumba mbona uri koga ugiye hehe? Nari nayicana gatoya, ngiye kureka karo twahiye ku baturanyi. Udukise ese aha ngaha habuzemo ibiryo? Papa biriya bijumba gusa. Ibijumba se si ibiryo? Aha wagira nzagwingira nk'abandi bana. Genda nose ugiye subira mu nzu vuba. Se papa reka nakajya We. kwirira akavanze. Mu rugo vuba. Ndabona wowe nyine wanze kunyumva, nyamara waza tukajya gusenga. Akare kagaswe. Ahubwo nyine ujye kunywa inzoga narebere nigende. Urumogi Sawa, noneho uzi turongera ukuntu rusigaye ruhenze kari. Shajya ubyihoreye, mu kanya ndajya no kubaya. Uriya mwana kuva na kare hose anyiyemeraho, iwabo bafite ibintu ngo barakize, ngo ngewe ngo turi abakene, ariko nanjye uno munsi ngiye kumwereka ko n'insenga w'umugome, ngiye gukurikiza ya nama uriya muntu yampaye. Umwana anyiyemeraho kuva kera ngo papa we ngo ni umumotari, biriya bintu byarambabaje. Nanjye nashaka pe bamushyingure n'abandi bose barapfa, ariko gutya n'ubundi ntabwo bukorera ubwinshi, araza agire ngo ni byose ndimuhe ubundi ayirye, nikirangiza ngo bisambe nyireba mana we. Kanze mutege, ubu kigiye kujya gukina umupira, ndamugogera aciye hariya. Mu rugo hari imigati. Wenda imigati. None papa agiye kugura indi televiziyo Star Time. Nawe ntabwo uba ubizi. Aya we niko wabaye, wowe unyiyemera. Ah, nanjye uno munsi naguze akantu. Agake? Ah, ni agake. Kugira ngo nkakubwire. Twagiye kawa. Nako kurya. Ay, ariko nanjye ni ukubona mve hirya iriya. Anaguze amandazi. Sindaguha. Tugende. Nawe wambereye inshuti ari mu rugo. Nasizeho ndavuga ati reka ndebe cyomoro ni inshuti yanjye n'umwana twavukanye. Cyangwa Muhe ku mandazi arye ahubwo. Umwana mwakuranye tugende. Reka tugende nkuheho. Nanjye ujye unama. Oya wigira amafemba. Ndayarya. Ubu uretse bireba hano ariko. Ndayarya. Oya reka nkuhe. Ndayarya pe. Kanze njye nkumvisha ubundi kuri indazi ukuntu rigiye ryiza. Kumva. Akira. Nanjye reka njye ku rindi. Njye ku rindi. Karyoshye. Araryoshye. Waguriye he? Ariko hasi uwo mwana bari gukora muri ino minsi. Hano haruguru. Papa yarayagukonga. Papa buriya ni umukire, aya ngaya ni makeya kuri njyewe buriya. Papa agura imigati yindi, ayita pepe pe. Pepe. Ko pepe pe. Uri n'umunyamugisha. Hano we. Imana igira neza. Basa nk'abapfuye ejo bundi bateze kwirinda. Sheri! Sheri kuri kumpamagara cyane. Ngira ngo baze wa mwana wacu ngo ni icyo murari. Numva agiye mu kanya gato sinzagiye, sinzi iyo kigiye. Mwana unsigira akazi kaha kose koko. Ese niba nyine ari we umufata kuriya, njye ntacyo nakoze. Njyewe mba numiwe nta kintu yava aha ngaha akoze habe n'amazi. Abagore ni mwebwe mubashuka, ni mwebwe mubashuka. Gute se ubwo tubashuka? Oya simbizi usigaye tumva ahubwo. Tugendere ga buriya mwana ntitwabishobora. Twigere mu byacu ntitwanabishobora. Ngiye kubona se ifoto mundabaye. Munda ari kundya mwana. Munda arimo kukurya? Ahubwo ndi kumva atangiye kundya cyane.